Ikaze rero kuri channel iwacu Bikorede TV, channel twiga ibimera bitandukanye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Dushuhuje rero abantu bacu bari hose, ku bantu bakunda channel y'ibimera kandi kwiga buriya ntako bisa mu buzima busanzwe. Rero ushobora kuba uherereye hirya no hino mu bihugu bitandukanye udukurikira bucece, namwe turabashoje kuri channel iwacu Bikorede TV. Rero iwacu Bikorede TV uyu munsi tugiye kwiga ku kintu bita umutsina. Icyatsi cy'umutsina gitandukanye n'icyatsi cy'umucaca cyangwa icyo bita umukenke. Umutsina rero ni icyatsi gikunda kuba mu mashyamba kimeza cyangwa amashyamba y'amatererano, bukunda kubamo cyane, kandi umutsina ni umuti mwiza ukomeye mu buryo bwa kinyarwanda cyangwa bwa gakondo ku bantu benshi bakunda gukoresha ibimera. Umutsina rero abanyamahanga benshi ni nka kundi ushaka kumva ngo umuti Umutanzaniya, ngo umuti ngo ni Umugande, akenshi bakunda gukoresha iyi miti bikunda kuvura nk'umuntu yarangiza bikagira gute bikanakagira. Nk'urugero, ushobora kwivuza igihe kinini gikomeye mu buzima bwawe, benshi wivuza ibyo bitegano, wivuza ayo maguru, wivuza uwo mugongo, wivuza umutwe, wivuza mu nda, mbese buri cyumweru cyangwa buri kwezi ugahora uri wa muntu uhora urogwa, ujya kwa muganga bagusuzuma indwara bakayibura, ukirukanka bikakurenga. Ariko mu miti uzajya ukoresha, waba uri muganga, waba uri umuntu ushakira umuti ku giti cya pasono, uyu muti wajya uwukoresha mu miti yose kuko uba mwiza mu kwivura. Mu giti cya mbere rero mu byo bita umutsina, urumva ko unatsirika cyangwa ugakagira, urabona kwa kundi umuntu ashobora nk'umuntu ushaka kurogwa buri munsi, ari bya bintu bakunda gutera hejuru y'inzu cyangwa bakabitera mu marembo, cyangwa ugasanga nk'umuntu yakunendereye mu murima cyangwa impande y'urugo cyangwa mu muryango, nubwo yaba no mu mbuga. Buriya bintu akenshi aba ari ibintu ari kukwikuriramo. Rero uko wabigenza ukuraho ibyo bintu baba baguteje, ufata ikirogora n'iki cyatsi bita umutsina, wabicanira mu mazi, wabitwika, bangiza ugatera ahantu bya bintu ugiye kubikura. Hamwe wasanze baneye, kandi wasanze hari ibintu basize mu rugo, ukabona koko ko icyo kintu hari abenshi bashobora gusanga ari utubindi cyangwa uducuma, cyangwa mbese ukabona harimo ibintu bidasanzwe. Uyu muti rero wawukoresha muri ubwo buryo. Akandi kamaro k'uyu muti rero, abantu bakunda kwivura mu nda hadakira, cyangwa mu nda bigafata n'umugongo, izo ndwara akenshi zikunda kuzonga abantu. Rero impamvu tuba twababwiye ko ushobora gukoresha uyu muti, hari ukuntu bagutega umucaca wambutse inzira, ibyo bintu abantu bakarwara umugongo udakira. Hari igihe umuntu agafata nk'umwana wawe urangije nk'ishuri cyangwa urangije nk'amasomo asanzwe, cyangwa umwana utangiye kuzana ubona afite viziyo. Uwo mwana arangije kwiga, aragarutse mu miryango, ariko mu gihe gitoya ukabona ni wa mwana utangiye kugendera mu bigare bidashira, wa mwana unywera inzoga akazimara, wa mwana uhora wiba kwa runaka ni runaka, wa mwana ujya gukora perimi ntazibone, wa mwana ujya gusaba akazi akakabura, wa mwana uwavuganye nawe umva, mbese ugasanga ni imyaku gusa. Uwo muntu wamuvura gute? Rero wafata iki cyatsi cy'umutsina ariko ukarandura n'imizi yacyo, ukamushakira n'umugombe.
nimba ujya gusaba serivisi yarakunaniye, wakoreshe kano gati ko kazaba keza mu buzima bwawe bwa buri munsi. Umutsima iyo baguteje umutwe w'umutererano ariko ugawukubitira hejuru mu gihorihori, ukajya wokerwamo ukumva ni umuriro gusa, ukuntu wabigenza ni gute? Sibyo? Ukuntu rero wabigenza, kino giti uragitwika, wamara kugitwika ugashaka n'ikindi bita umubaribari. Umubaribari warangiza, ni igiti cyitwa umubaribari, ukabitwika ukajya ukaraba mu mutwe, ugashaka n'utuvuta tw'intare cyangwa amavuta y'inka, wangiza ukajya usigamo. Bya bintu uko ugenda usigamo ugenda ubikagira kandi univuzamo, bigenda bishiramo buhoro buhoro. Akandi kamaro rero k'umutsima mu kukagira ingo, iyo ufite amazi yaretse mu giti, ukaba ufite n'amazi yaretse mbese amazi yo mu nyanja, nubwo cyaba ari ikiyaga gisanzwe, ufata ibuye ryo hakurya n'iryo hakuno n'amazi yo hagati, ugashyiramo umutsima n'amazi yagize gute, yeretse mu giti cyangwa yeretse hejuru y'inzu. Ushobora kuyafata ugashyira mu gacupa gatoya ugatamo, cyangwa ukayaraza hejuru y'inzu, ibyo bintu bakohera bigenda bigabanuka. Kandi kamaro k'iki cyatsi rero ku bantu bakunda kubyimbirwa amavi. Amavi ushobora kwishakira icyo bita amababi y'isogo n'ikindi bita umunyanja, ariko ivi tuvuga bishobora kukurya nk'uruhande rumwe ariko bikagenda biteraguramo imbere, sibyo? Iyo ndwara nazo ziriho icyo bita ubutegano, baba baguteze ugashobora kugira gute, kuzajya ubyivura muri ubwo buryo. Erega indwara ufite ntabwo ari iyo kukwica, indwara ufite ni iyo kugira gute, imirimo y'Imana ikorerwe muri wowe. Kandi buri muntu kwitendekaho byanga bikunda, icyo aba agamije ni ukukubabaza, nta n'ikindi, ni ugufata yawe ukajya kwivuza, ubwo nyine uba ujya mu bihombo. Kandi uzanarebe cyane urugo rwatewe, urugo rufite ibibazo akenshi bakunda ikintu cya mbere utangira kubura aho wakuraga amafaranga, uharatangira pyo. Nimba wari ufite akazi, nimba wari ufite aho wakuraga amafaranga, nimba wari ufite bizinesi igatangira igahomba, ujye umenya ko ibintu byaba biri denja kabisa. Rero uzahamagare kuri Iwacu Bikora Bite cyangwa n'ahandi hantu, cyangwa n'ahandi ushobora kugufasha, uzagenda ubyivuze pe, kuko iyo utabyivuje muri ubwo buryo byanga bikunda bigira ikibazo kuri wowe no ku muryango. Ya mafaranga uzafata ujye kwivuzamo, uko wivuza ukanga gukira cyangwa bikanga, simbarangiye umuti. Bantu mukurikira cano, mujye mukoresha umuti nk'uko twabibabwiye, mujye mukoresha umuti. Ukoresheje umuti ujye ukoresha nk'uko twabikubwiye, uko bigenda ujye ugerageza uwukoreshe neza, imiti tubabwira aba ariko kuri. Ariko papase dufite ni ukugira ngo twige ibimera byacu. Nimba turi muri viziyo, ubu wakandika ngo umutsima kuri Google ukawubona. Ariko reka twige ibimera, nimba ari ikimera cyitwa gutya tukigusheho tubwire icyo gikora, ariko nawe nimba ufize icyo bikora ujye utuganiriza. Umutsima rero akenshi dukunda no kuwukoresha ku bana bakunda kurara barira. Ushobora gufata uyu mutsima ukawutwika, wamara kuwutwika ugafata tungurusumu ukamusiga munsi y'ikirenge, no mu mbavu duke cyane, uwo mwana aryama neza. Ibyo bintu birirwa mubishukagura, birara nijoro rirageze umwana atangiye kurira, umwana arashikagurika. Uyu muti uvura abo bana bameze gutyo. Uyu muti w'umutsima rero iyo uwufashe ukongeramo umudasama, ukajya uwisiga kuri ba bantu bakunda gukuramo inda, uyu muti uzabafasha.
icyo bita impano. Rero nimba bakunze channel y'iwacu, rero ndabashimiye abakunda kuyitera inkunga, namwe ndabashimiye. Imana ikomeze ibagure, turi kumwe sawa.